nyiricyubahiro musenyeri mu izina ry'abakristu ba Paruwasi ya Bumara munyemerere nyiricyo mbabwira ku byishimo batewe n'uyu munsi w'itangwa ry'ubusaserdoti kuri Padiri Gracian Kwihangana n'itangwa ry'ubudiyakoni ku badiyakoni icumi. Ibi birori bikaba bihuriranye n'umunsi w'isabukuru y'imyaka 11 muduhaye Paruwasi nziza ya Bumara. Ku munsi nk'uyu abakristu ba Paruwasi ya Bumara turashimira Imana y'umugenga wa byose yikomeje kudutoramo abasaserdoti. Nyiricyubahiro musenyeri, turabashimira tubikuye ku mutima kuri iyi gahunda nziza y'itangwa ry'ubupadiri. Mwaraduhitiyemo itariki nziza 15 Nyakanga 2023. Ifite igisobanuro mu mateka ya Paruwasi ya Bumara nk'uko mwabigarutseho. Kuri uyu munsi w'ibyishimo, abakristu ba Paruwasi ya Bumara n'inshuti zayo dutewe ishema no kwakira ingabire y'ubusaserdoti mu gihe Kiliziya Gatolika mu Rwanda iri mu rugendo rwa yubire y'imyaka 125 ivanjiri igeze mu Rwanda. Paruwasi Bumara nayo yizihiza isabukuru y'imyaka 11 ishinzwe. Dutewe ishema kandi no kuba abahawe ubupadiri n'ubudiyakoni bose hamwe ari 11 ku munsi wo kwizihiza isabukuru y'imyaka 11 Paruwasi Bumara imaze ishinzwe. Ibi tukaba tubishimira Imana yo yashatse ko izi gahunda zayo ziba uruhurirane kuri uyu munsi. Nyiricyubahiro musenyeri, Paruwasi Bumara uyu munsi itewe ishema no kuba yibarutse Nyandwi kuva ibonye izuba 2012. Tunejejwe no kuba mwarahisemo ko abahabwa ubudiyakoni bose muri diyosezi yacu babuhererwa muri Paruwasi Bumara. Dushimiye Imana. Nyiricyubahiro musenyeri, muri iyi myaka 11 Paruwasi Bumara yagiye yiyubaka hagendewe ku nkingi eshanu za gahunda y'ikenerabusho rya diyosezi ya Ruhengeri, arizo imiyoborere myiza, gouvernance pastorale, nanone kwamamaza ijambo ry'Imana, gufasha abakristu kwitagatifuza, iterambere rya muntu n'imibereho myiza n'iterambere ry'ubukungu. Nyiricyubahiro musenyeri, umushumba wa diyosezi yacu ya Ruhengeri, abakristu b'iyi paruwasi barabashimira gahunda nziza mufitiye abakristu yo kubegereza iyogezabutumwa. Iyi gahunda yazi igihe yatumye tuva Burundi ku mihimbazo y'icyumweru. Nyiricyubahiro musenyeri, umushumba wa diyosezi yacu ya Ruhengeri, mubyeyi wacu, kuri uyu munsi abakristu munyemerere mbasabe abakristu ba Paruwasi ya Bumara by'umwihariko sikisari ya Nyundo ikigega cya paruwasi bantumye ngo munyemerere mbasabe. Ku uyu mwaka w'ikenerabushyo wa 2023-2024 muzatangiza ku mugaragaro mu minsi ya vuba, mwazatoranyamo umunsi ukwiye mukagera kuri Nyundo mukabafasha guha umugisha inyubako nshya yavuguruwe ya sipesiyali Nyundo itegurwa kuzaba santrali nshya ya Paruwasi Bumara mu minsi iri imbere mu rwego rwo kwegereza abakristu iyogezabutumwa. Ni muri urwo rwego kandi nyiricyubahiro musenyeri, umwepiskopi wacu, abakristu ba santrali ya Cyabingo, irembo rya paruwasi, nabo bampaye ubutumwa bwo kubasaba ko mwabemerera gutangira umushinga wo kubaka kiliziya nshya ya santrali Cyabingo ijyanye n'icyerekezo cya diyoseze yacu iyo basengeramo bikorwa. Tukaba tuzabikorana ishyaka, ubwitange n'ubufatanye by'abasaserdoti, abarayiki n'ingo z'abakristu, twunze ubumwe kuko niho tuvoma imbaraga zo gushyira mu bikorwa gahunda nziza tugezweho n'abayobozi ba kiliziya kugira ngo inkuru nziza ya Yesu Kristo igere kuri bose mu buryo bunoze.
nyiricyore musenyeri kuri uyu munsi w'itangwa ry'ubusaseridoti no kwizihiza isabukuru y'imyaka 10, 11 Paruwasi Bumara imaze ishinzwe. Abakristu ba Paruwasi Bumara dushimiye ubuyobozi bwite bwa leta butahwemye kutuba hafi muri imyaka 11 Paruwasi Bumara imaze ibonye izuba muri utu turere twa Musanze na Gakenke. Tuboneyeho umwanya wo kubagaragariza ko nubwo ibyagezweho ari byinshi kandi byiza, hakiri byinshi bigikeneye ubufatanye n'ubuvugizi kugira ngo ikibazo cy'ibikorwa remezo by'ibanze birusheho kwegera muri kano gace Paruwasi iherereyemo. Kuba nta muyoboro w'amazi meza ugera hano mu kagari ka Bumara bituma amazi akomeza kugaragara nk'ikibazo cy'ingutu cyugarije abaturage na Paruwasi. Amashanyarazi nayo aracyari make, gutunganya umuhanda n'ibiraro mu buryo burambye n'ibindi biracyakeneye ubuvugizi muri aka gace. Nyiricyubahiro musenyeri, banyakubahwa mu nzego zitandukanye muri hano, nyakubahwa Padri Gracian, abakristu ba Paruwasi Bumara bakimenya inkuru nziza ko mwatorewe kwinjira mu rwego rw'abasaseridoti, bishimiye iyo nkuru nziza none kuri uyu munsi bakaba bampaye ubutumwa bukurikira. Abakristu ba Paruwasi ya Bumara, ababyeyi bakwibarutse ariko kuri uyu munsi wabaye umubyeyi wabo nk'umusaseridoti, wantumye ngo iteka muzahore mutera intambwe idasubira inyuma mu muhamagaro wanyu. Muzirikana ko mwavutse mu muryango mugari w'imfura z'umwepiskopi wacu, kandi ko umuryango wacu dusanzwe turi abakwe bakuru muri Kiliziya y'u Rwanda. Dutanga abageni benshi kandi beza bashoboye kandi bashobotse. Mumurikiwe intego yanyu mwihitiyemo ariyo Bikira Mariya nduwawe njye wese, tubifurije ishya n'ihirwe mu muhamagaro wanyu turabasabye. Mu byishimo by'abakristu ba Paruwasi Bumara, nyakubahwa Padri Gracian, munyemere mwakire impano babageneye y'urwibutso kuri uyu munsi kugira ngo ikomeze babere ikimenyetso cy'urwibutso mwahaweho ubusaseridoti. Gusoza ijambo, munyemerere mbashimire nyiricyubahiro musenyeri umwepiskopi wacu nawe mufatanyije kuyobora diyosezi ya Ruhengeri, ubwitange, ishyaka n'urukundo mukorana umurimo wanyu wiyamamaza butumwa. Imana yonyine niyo yabonera igihembo gikwiye. Mukomeze kudushyigikira uko mushoboye no kutuba hafi. Banyakubahwa muri hano mwese mwaje kwizihiza uyu munsi utazibagirana muri Paruwasi yacu ya Bumara, Imana ibahe umugisha. Bikira Mariya mwamikazi wa Kibeho adusabire. Arakoze cyane, arakoze.